wenda nibwo ukibyara uracyafite inda nini, niba wenda hashize igihe ubyaye inda yatinze gusubirayo, mbese hari utuntu twinshi twinshi cyane tugenda duhura natwo nk'abakobwa cyangwa abagore, ugasanga biratubangamiye mu myambarire. Rero niyo mpamvu ikaze ku Umubyeyi Magazine. Niba uri mushya hano tuguhaye ikaze, niba utarakora subscribe uyikore kugira ngo tugumane ku Umubyeyi Magazine. Njyewe nibahizi Umutesi Lydia. Muri aka kanya rero tugiye kurebera hamwe imyenda ushobora kwambara kuri ba bantu baba bavuga ngo urabona ngo mfite inda nini, ngo mfite ibicece, ngo ngize gute, ngo ndambara simberwe. Mbese tugiye kurebera hamwe imyenda wakwambara hanyuma ukarimba kandi nta kibazo cy'imiterere ufite. Rwose burya kwambara neza, kwambara ukaberwa, ni ukumenya uburyo uteye, ni ukumenya uburyo umubiri wawe umeze, wenda nibwo ukibyara uracyafite inda nini, niba wenda hashize igihe ubyaye inda yatinze gusubirayo, mbese hari utuntu twinshi twinshi cyane tugenda duhura natwo nk'abakobwa cyangwa abagore, ugasanga biratubangamiye mu myambarire. Rero niyo mpamvu uyu munsi navuze nti reka turebere hamwe imyenda ushobora kwambara ukaberwa ukagenda umeze neza nta kibazo, kandi ugifite yanda nini nyine ikibyimbye, cyangwa se ufite ibicece, cyangwa se wumva uvuga uti ntabwo nteye neza, sinshobora kwambara droite, sinshobora kwambara ngo ntebeze. Rero numara kureba iyi video urabona yuko byose bishoboka, ushobora kwambara ukaberwa. Twihuse rero, ikintu cya mbere wakwambara ukaberwa igihe wumva ufite inda nini cyangwa udateye neza, ni ijipo itaratse. Ijipo itaratse ifashe mu nda. Rero hari ukuntu bene izi jipo zitaratse ziterekana, zidahita zerekana imiterere yawe ngo zigukanyage ubone yanda nyine irabyimbye, cyangwa se ngo ubone bya bicece, cyangwa se kwa ya mabuno adahari. Iyi jipo rero itaratse irabigufashamo, urayambara hanyuma warangiza ugatebezaho akantu hejuru, mbese ukabona umeze neza, urabona ko nta kibazo gihari, kandi uba wambaye wikwije. Urabona yuko umva iyi jipo niba utari uyifite mu myenda yawe, ishakishe hanyuma uyigire kugira ngo uzashobore kujya wambara neza ukaberwa, niba wumva koko icyo kibazo wajya gukigira. Iyindi myambaro rero wakoresha kugira ngo wambare uberwe umere neza igihe wumva ufite inda nini udashobora gutebeza, igihe wumva udatebeza nk'uko ubishaka, ni ijipo. Ijipo ya gapira. Ijipo ya gapira iragufasha nayo. Ubigenza gute rero? Nk'uko mubibona iyi jipo ni gapira, urayambara nyine neza ukikwiza, hanyuma rero warangiza ugashyiraho agatopu kawe gataratse. Urabona uko agatopu gataratse kaje yanda bya bicece ntabwo bigaragara, uhita urenzaho hahandi nyine habateye ikibazo, ariko ukabona ko hasi bimeze neza. Ubwo rero niba wajyaga ugira ikibazo mu myenda yawe, cyangwa nzi ko abakobwa cyangwa abadamu batabura amajipo ya gapira mu myenda yabo, noneho rero ujye ushaka agatopu ke hejuru kajyanye n'icyo hasi ariko gataratse kajya kumera gutya, urabona ko nta kibazo gihari habe namo. Uwundi mwenda wa gatatu rero wakwambara ukaberwa igihe wumva ufite ikibazo cy'ibicece cyangwa inda nini, ni agakanzu gataratse. Urabona kano gakanzu ukuntu kameze hejuru, gatanze amahoro hejuru, karagufasha hanyuma rero ibya bicece nyine ntibigaragara, yanda ntigaragara. Urabona ko umva birimbitse, nta rwitwazo na rumwe waba ufite kuvuga uti njye se na imyenda se nabanyigurira iki, n'ubu nipfa kugura ibyo mbonye kuko nzi ko ntaberwa, kuko nzi ko inda yanze gusubirayo, kuko nzi ko mfite ikibazo cy'inda nini, inda idasubirayo, inda idatuma ntebeza. Oya, ujya guhaha umwenda wawe umva ujye urebera kuri aka gakanzu, mbese uvuga uti ndashaka kano gakanzu
ntabwo kari bumbuze kugenda ntabwo kari bumbuze kumva narimbye meze neza kano gakanzu rero karagufasha hanyuma rero ubashe kurimba wumve umerewe neza ikindi ni ikanzu ushobora kwambara nanone ikanzu itaratse urugero murabona wenda nk'iyi nambaye murabona ukuno hejuru hameze ariko hasi murabona ko naho hataratse nabwo nta kibazo wagira kuko yanda nyine urabona nayibitse nayifubitse hanyuma no hasi amabuno umuntu yaba atayafite cyangwa yafite nabyo nta kibazo irataratse na ntabwo ibangamye habe namba sibyo ni byiza rero kumenya uko imiterere yawe imeze ni byiza kumenya icyo wambara bitewe n'aho ugiye ndetse n'uko umubiri wawe umeze buri muntu wese yakwambara akaberwa ahubwo ikiba gisigaye ni ukumenya uti ese umubiri wanjye ndawambika ikihe umubiri wanjye ese ndawushyiraho ikihe gutyo gutyo burya no kwambara bisaba ubwenge bisaba umva gushyira ibintu kuri gahunda ukabipanga mbese ukavuga uti ese ndambara iki kitari buze kumfasha kitari buze gutuma ntamererwa neza aho ngiye cyangwa se nkumva simberewe kuko burya kwambara umwenda ukumva ntuberewe ukumva ntabwo uba urimo neza birabangama cyane hahandi wumva confidence ntayo ukaba uvuga uti imana indinde guhura n'uyu muntu cyangwa umwana ahura ukavuga uti kubera iki koko mpuye n'akanaka nambaye gutyo kubera iki mpuye nawe nambaye iyi myenda imeze gutyo ni byiza rero yuko umenya uti ndambara iki kijyanye n'uko meze kijyanye n'imiterere yanjye kijyanye mbese byose ni byiza rero gushyira ibintu kuri gahunda cyane cyane imyambaro kuko burya imbere ntabwo umuntu apfa kuhamenya niyo waba utambutse ariko iyo utambutse warembye wambaye neza umuntu nyine arakora akavuga ati uriya mudamu yaberewe uriya mudamu ameze neza apana bya bindi nyine ucaho ukavuga ati buriya se ndetse ntagaze ukuntu ateye ariko abakobwa n'abadamu baranshimisha tujye twambara ku buryo abantu badasigara batuvavuga bati uriya muntu ntabwo yiyizi tujye twambara ku buryo umuntu asigara akubonye akavuga ati yambaye neza kabisa yambaye ibintu bimwubahishije yambaye ibintu bimukwiriye bijyanye n'uruhu rwe bijyanye n'ukuntu areshya ku buryo nyine usiga utanze imaje nziza ku myambarire yawe ushobora kugira imyenda mike ariko ukayikoresha neza ukanayambara neza bitewe n'ukuntu uteye sibyo duhanire kubaho neza ndetse no kugira ejo hazaza hacu heza tumenye imyambaro tugomba kwambara igihe dufite akadefo twumva dufite gatuma tutambara neza iyo nda nini ibyo bicece mbese bya bintu byose bituma twumva tutishimiye ibyo twambaye hanyuma rero ntimukisuzugure ntimukinegrije muvuga muti n'ubundi byose ni kimwe simberwa n'ubundi byose ni kimwe umubiri wanjye warahindutse n'ubundi byose ni kimwe ntacyo ndi gukora ni ugupfa kwambara oya ntugapfe kwambara kubera ko winegrije ntugapfe kwambara icyo ubonye kubera ko wumva hari icyahindutse ahubwo uvuga uti mbigenze ni ntagaki nashyiramo nkumva ndaberewe ndatsabye sibyo abatarakora subscribe muyikore mukore like mukore share hanyuma tugumane ku mubyeyi magazine murakoze cyane nawe utaha bye.